Bena mbibanje kwa shimira ukuntu mwihanganye masarengane ubwavuginzi vuneza abahanzi imvuneza promota rimwe na rimwe zayadushikira icyagendeweho kuva mu ntangiriro tugarura Sarax ikintu cya mbere kwari uguha ijwi abafana icya kabiri itangazamakuru icya gatatu kureba ibikorwa bakoze icyo kintu cya mbere twashingiyeho yurebye mu myaka itatu byari bikomeye kuko kureba ibikorwa by'abahanzi aho wakoze umwaka wa mbere 2016 2017 wacika intege 2018 aragaruka umva ko byari bikomeye no gutoranyamo abahanzi ariko ibikorwa byarigaragaje na buri wese abyibonera nkaba nizeya ko umwaka utaha mu gihe cy'imyaka itanu dufite kuorganiza Sarax ko bizagenda bigenda neza umwaka utaha noneho tuzatangira kugenda dufata umwaka umwe ubu twaratangiye kubera mu kwa mbere kugenda tukazajya tugeza mu kwa cumi na kumwe ko mu kwa cumi n'abiri tuzaba twatangaje abazaba inomine umwaka utaha ikindi ni uko kategorizi ziyongera ukurikije izindi zari icumi ariko umwaka utaha tuyifuza ko zakwiyongera kurushaho cyo uyu mwaka guhitamo best artist icyo twagendeyeho ni watwaye ibihembo byinshi best artist muri uyu mwaka ni Bruce Melody abahanzi bose bakoze nyine guhera kino gihe ndibaza ko nyine bagize uruhare runini mu mikorere yanjye ikindi ndumva nayitura umuryango wanjye cyane cyane umukobwa wanjye kuko niwe utuma nkora nshakisha kugira ngo ndebe ko yabaho neza urakoze We got on red, yo. Come on, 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 come on,
Bruce Melody.
kuza sinenda za kuzina haina za kuzinwa chaka kuja yake duje mabuka tizira chaka kuirwa vike sulile kuringushe mubika hobili tumanji rupo mbunishe chaka kuruhuka mazimisi gitaya chaka machupa male male na DJ Pius chaki wapi teto sinu mbike Bibiri abandi bekukanye kimwe kimwe ubyakinyutse na ntabwo nyine nabo ari ibintu byinshi navuga gusa ndashimira cyangwa nashimiye cyane iki gikombe ndumva nagitura abahanzi bose twagiye dukorana muri iki gihe cyose gitambutse ntabwo bose nabavuga ngo mbarangize wenda ariko aho ndibuze kwibuka muramfasha namwe munyibutse harimo Riderman harimo Urban Boys harimo Shiba ok n'abandi bose nibuka hanyuma ikintu kimwe nshaka kuvuga muri iki gihe turimo umuziki wacu uri kugenda ukura ngira ngo murabibona mwarambonye mwese ntangira nabonye ko navuye ku busa none nkaba ndi gutwara ibikombe ibyo bintu ndashaka kugira uruhare nanjye muri uyu muziki ndashaka kuzamura abandi bahanzi kuvaho nahereye none nibwo numva nafata uyu munsi murakoze cyane n'abafana baravuga ati benshi mutagiheza Bruce Melody how are you doing nanze kwisuka kugira ngo ibyo byawe byinshi nabonaga byahuna rero guterura nabona ibyishimo ari byose smile zari zose ntakiba kiguha ariko kubera kiba kibika ntabwo ari igikombe ni amabikombe ni amakombe umeze ute uko umerewe merewe neza abakoze abantu bafite umuntu muri agashinzwe